Turashima imiyoborere myiza. Imiyoborere ibereye abaturage ni ishingiro ry'iterambere rirambye. Ubuyobozi buha abaturage ijambo, bakagira uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo no mu bibakorerwa. Twimakaze imiyoborere myiza. Kurikira ikiganiro Imiyoborere ibereye abaturage, uruhare rwawe mu miyoborere y'igihugu cyawe. Imiyoborere ibereye abaturage ni ikiganiro mutegurirwa n'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere, RGB. Reka twongere tubifurize kugubwa neza mwe mwese mudukurikiye aho muri hose. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ikiganiro Imiyoborere ibereye abaturage, mutegurirwa n'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere, RGB. Kuva ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize wa 2016, Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere, RGB, rwahawe ubwigenge mu bijyanye n'imikorere ndetse n'imicungire y'abakozi n'umutungo, aho rwanongerewe inshingano ku zo rwari rusanganywe, nk'uko bigaragara mu itegeko nimero 56/2016 ryo ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 12 2016, rigena inshingano, imitunganyirize n'imikorere byarwo. Muri zimwe mu nshingano nshya uru rwego rweguriwe harimo no kwandika ndetse no gukurikirana imikorere y'imiryango mpuzamahanga itari iya leta, inshingano ubundi zakorwaga n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Abinjira n'Abasohoka, kuko RGB yo yandikaga ndetse igakurikirana imikorere y'imiryango nyarwanda itari iya leta gusa. Ibi byatangiye gushyirwa mu bikorwa mu kwezi kwa karindwi muri uyu mwaka turimo wa 2017. Mu kiganiro cya none turarebera hamwe uko ubu bihagaze ndetse n'umusaruro witezwe kuva muri iyi mikorere n'imikoranire mishya, dufatiye ahanini ku nama yahurije hamwe mu mpera z'ukwezi gushize kwa cyenda uyu mwaka abahagarariye imiryango mpuzamahanga itari iya leta, ubuyobozi bwa RGB buyifite mu nshingano kuri ubu, ndetse n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Abinjira n'Abasohoka cyahoranye izo nshingano. Iki kiganiro mugitegurirwa n'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere, RGB, naho njye ugiye kukibagezaho ndi Temistokle Mutijima. Imiyoborere myiza ya Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda. Nongeye kubaha ikaze muri iki kiganiro. Kuva mu kwezi kwa karindwi umwaka turimo wa 2017, nk'uko twabigarutseho, inshingano zo kwandika ndetse no gukurikirana imikorere y'imiryango mpuzamahanga itari iya leta bikorwa n'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere, RGB, aho kuba Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Abinjira n'Abasohoka cyabikoraga kuva mu mwaka w'2008. Ni muri urwo rwego ku itariki ya 25 z'ukwezi gushize kwa cyenda, RGB ndetse n'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Abinjira n'Abasohoka bagiranye ibiganiro n'abahagarariye imiryango mu rwego rwo kuganira kuri iyi mikorere n'imikoranire. Itegeko rigenga RGB ryaravuguruwe, RGB iba urwego, ariko mu nshingano nshya yahawe habamo n'uko yaba isangano rireba iyi miryango yose y'Abanyarwanda cyangwa mvamahanga, ndetse ikanareba n'ihuriro ry'abafatanyabikorwa mu iterambere ryo JAF. Ni ukuvuga rero ibyo leta yakoze ni ukugira ngo RGB nka one stop center cyangwa rya sangano aho ibyo byiciro byose bihererwa serivisi, kandi aho serivisi ibyo byiciro bitanga ku Banyarwanda bigirwa uburyo birebwa, hagirwa uburyo bikurikirana kugira ngo bitange umusaruro kurushaho. Icyo nicyo cyakoze. Iyi ni inama ya mbere dukoranye nabo muri rusange kuva RGB yatangira gukora izi nshingano. Icya mbere twifuzaga kumenyana nabo, icya kabiri twifuzaga kuganira, ndetse twagize n'imana twari kumwe na immigration kugira ngo dukomezanye gukomeza umurego mu bikorwa byiza bakoraga no gufata ingamba zo kuminjiramo agafu aho gakenewe. Icyo wari ubajije rero, iyi miryango kuko ubu ni 170 isaga. Muri aya mezi make gusa tumaze dukora aka kazi, hari n'imwe tumaze natwe kwandika, imiryango mvamahanga itari iya leta. Akaba rero tuyibona nk'imiryango ifite uruhare runini mu iterambere ry'igihugu cyacu, mu mibereho myiza y'abaturage, mu bikorwa bitandukanye mu turere dutandukanye tw'igihugu cyacu, ndetse no mu byiciro bitandukanye, haba mu buhinzi, haba muri za gahunda zo gutsura imibereho y'Abanyarwanda, haba mu burezi n'ahandi henshi. Nta cyiciro udasangamo iyi miryango. Ni imiryango ifite izana umusanzu ugaragara ku iterambere ry'igihugu. Ariko icyo twabasabaga, ni ukuvuga ngo nubwo tutangiye gukorana nabo ari bushya, dutangiye gukorana nabo bwa mbere, cya mbere twasabaga ko nyine iyo mikoranire irushaho kuba myiza, kandi imikoranire iba myiza iyo buri wese akoze ibyo asabwa agendeye ku mategeko, yitaha kugira ngo ibyo akora. Niba mfite amafaranga 10 yo gukora igikorwa runaka, sinshyiremo abiri gusa ngo umunani ace iruhande. So gukorera mu mucyo, ariko no gufatanya kugira ngo ibikorwa byacu birusheho kugira umusaruro. Twasabye rero ko ibyo byakwitabwaho kugira ngo iyi miryango koko rwa ruhare rwayo rukomeze rugenda rwaguka. Ku ruhande rw'Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Abinjira n'Abasohoka, ubuyobozi bwacyo bushimira uburyo bwakoranye n'iyi miryango, ndetse bukanashimira kuba iyi miryango y'Abanyarwanda ndetse na mvamahanga igiye mu nshingano z'urwego rumwe, busanga bizanafasha kurushaho kunoza imikorere, ariko kandi bukayisaba kurushaho gukorana neza na RGB mu rwego rwo gukomeza gutanga umusaruro wisumbuye ku wo yatangaga. It was not very easy, but it was not also very difficult. Ntabwo byari byoroshye, ariko kandi nta nubwo byari bikomeye cyane, kubera ko byakozwe mu bufatanye, ari nabwo nshaka kongera gushimangira uyu munsi. Uburyo twafatanyije namwe aba ari nabwo muzakomeza gufatanyamo na RGB kugira ngo mushobore kugera kure hashoboka harenze no ku byo twagezeho. Niba hari n'utubazo twagiye tuvuka, ni ikimenyetso cy'uko twakoraga, kuko kenshi burya udakora nta kibazo wanahura nacyo, ariko iyo ukora n'utubazo turavuka. Aha sinshatse kuvuga ko habaye ibibazo, ahubwo icyo nshaka gushimangira ni uko niba hari n'aho mwagiye mubona habaho kudahuza neza nk'uko mwabyifuzaga, byari iby'akazi. Aha rero twebwe nka immigration twabahaga serivisi mu izina rya leta, ari nayo RGB izaba ihagarariye leta muri izo nshingano, ariko ntekereza ko ari nabwo bigiye kuba mu buryo bwiza kurushaho. Ndibuka ko hari inama twigeze kugira tuvuga ku kibazo cyo kuba inzego nk'imiryango itari iya leta zikurikiranwa n'inzego zitandukanye, hanyuma twemera ko tugiye kugishakira umuti uboneye. Ngiki igisubizo kiboneye rero kuri icyo kibazo, kuko ubu noneho dufite imiryango nyarwanda itari iya leta ndetse n'imiryango mpuzamahanga itari iya leta ibarizwa hamwe kandi inasanzwe ikorana. Ibi kandi ndibwira ko bizarushaho korohereza urwego rugiye gukorana namwe, ibintu nzi ko RGB yiteguye. Icyo nabifuriza rero ni uguhora mutera imbere mu byo mukora kugira ngo dukomeze kubaka iki gihugu. Twabigarutseho ko Leta y'u Rwanda ishima cyane umuhate n'uruhare rwanyu mu guteza imbere imibereho myiza y'Abanyarwanda, ari nayo mpamvu rero numva twafatanyiriza hamwe mu gukomeza kunoza ibyo dukora. And that's the reason we continue improving what we do. Kuri ubu mu Rwanda hose habarurwa imiryango mpuzamahanga itari iya leta yanditse isaga 170. Leta y'u Rwanda igaragaza ko aba ari abafatanyabikorwa mu nzego zinyuranye zikora ku buzima bw'abaturage, nk'ubuzima, uburezi, ubuhinzi, ubworozi, kubungabunga no kwita ku bidukikije n'izindi. Ibi bikaba bikorerwa hirya no hino mu turere dutandukanye tw'igihugu. Ibi kandi bifasha muri gahunda ya leta yo kubaka iterambere rishingiye ku bufatanye. Abahagarariye iyi miryango bavuga ko bizeye ko uburyo bakoranye neza n'Urwego rushinzwe Abinjira n'Abasohoka ari nako bazakorana neza na RGB, cyane ko ari n'urwego rufite mu nshingano kugenzura imitangire ya serivisi. Ni hafi imyaka 5 dukorana na Directorate of Immigration. Baradufashije kuko twagiye tugirana inama iyo DGI yateguye cyangwa natwe Network of International NGOs twateguye, kugira ngo dusangire ibitekerezo n'uburyo bw'imikoranire, tukagira ibiganiro muri rusange, ariko tukagira n'ibiganiro n'ubuyobozi n'ababishinzwe, abashinzwe registration system, abashinzwe visas, abashinzwe ibyo byose, ibyangombwa byose dukenera nk'imiryango mvamahanga, ari ku bakozi, ari ku bikoresho byose. Twakoranye neza ku buryo DGI actually yanadufashaga igihe imiryango cyangwa igihe habaye ibibazo n'iyindi miryango, I mean, n'izindi institutions like Rwanda Revenue Authority, ari muri registration z'imodoka, ari muri registration z'ibindi. Twakoranye neza pe. Icyiza cy'u Rwanda ni uko systems zikora kandi na institutions zirakora. Twebwe twemera ko uburyo twakoranye na DGI, aricyo kigo mu by'ukuri kizwiho, cyemerwa nk'igitanga serivisi nziza. Na RGB ariyo ikurikiranira itangwa rya serivisi. Twebwe icyo dusaba ni uko tuzakomeza gukorana kandi tukabona serivisi nziza yihuse. Mu by'ukuri ikibazo cyari icyo icya registration. Ubundi twayikoraga dukurikije sisitemu ya online, ariko ubu ngubu yari ifite ibibazo, ariko batwijeje ko igiye gukorwaho vuba, kandi n'abafite ibibazo bya registration certificates zexpiringa muri uku kwezi, batumenyesheje rwose ko kugeza ejo bundi kuwa gatatu bazaba baduhaye igisubizo kitumara impungenge ko nubwo sisitemu yaba igenda gahoro, batarayinoza neza, batara issues zirimo zitarakemuka, already bazatumenyesha kandi batumaze impungenge. Mu mikorere y'iyi miryango mpuzamahanga itari iya leta hirya no hino mu turere ibikorwa byayo bibarizwamo, nubwo nayo yari isanzwe ari abanyamuryango b'ihuriro ry'abafatanyabikorwa b'uturere mu iterambere, ari ryo JAF, yakoranaga cyane n'umukozi ushinzwe abinjira n'abasohoka ku rwego rw'akarere. Uyu ari nawe wakurikiranaga cyane ibikorwa byayo, ariko bagiye kujya bakorana byisumbuyeho n'umukozi ushinzwe JAF, kuko ari nawe uzaba usa n'ushinzwe ikurikiranabikorwa ku rwego rw'akarere. Ubuyobozi bw'ihuriro ry'iyi miryango mpuzamahanga itari iya leta bunakomoza ku buryo burimo gukorana na RGB mu kurenga ibisa n'imbogamizi bigihari. Busanga mu gihe cyose habaye impinduka hatabura imbogamizi mu ntangiriro, ahubwo ngo igikora ikinyuranyo ari uburyo abantu bahuriza hamwe mu kuzikemura. In such kind of Mu bihe nk'ibi bisa n'aho imbogamizi tuzahura nazo ari ebyiri. Iya mbere ni uburyo bwifashishwa mu kwiyandikisha, ari nacyo ubu turimo nubwo barimo kubitunganya. Iyi rero iraganisha no ku yindi ya kabiri, kuko ubu buryo bwo kwandikwa butarimo gukora neza biri kugira ingaruka nyinshi ku banyamuryango bacu, kuko abenshi ibyangombwa byabo birarangirana n'iki cyumweru. Ibi ariko twizeye ko nta kibazo bizateza, kuko turimo gukorera hamwe ngo turebe uko byakemuka. N'uyu munsi RGB yatugaragarije ubushake bwo kudufasha kwinjira muri izi mpinduka neza. Nk'ubu batwongereye igihe cyo kwiyandikisha kugera ku mezi 3. Ibi bikazadufasha gukomeza ibikorwa byacu nta kibazo, mu gihe nabo bazaba bagitunganya ubu buryo bw'ikoranabuhanga bwo kwiyandikisha. Muri ayo mezi 3 rero, ubu buryo bukazaba bukora neza ku buryo dushobora kwiyandikisha nta kibazo kibayemo. Ahandi hari imbogamizi ariko ntoya dushobora kuzahura nayo ni uku kuva mu kigo gishinzwe abinjira n'abasohoka twinjira muri RGB, ariko noneho ku rwego rw'akarere, kuko ibikorwa byacu biri mu turere. Ubundi twakoranaga bya hafi n'ushinzwe abinjira n'abasohoka mu karere, ariko ubu bwo tugiye kujya dukorana cyane n'ushinzwe ihuriro ry'abafatanyabikorwa, ariryo JAF. Twari dusanzwe n'ubundi dukorana na JAF, ariko iyo mikoranire igomba kurushaho gushyirwamo imbaraga. Izo ni zimwe mu mbogamizi zihari, ariko dufatanyije twese tuzagerageza kuzirenga, turebe imbere mu gukomeza gukora neza duharanira inyungu z'Abanyarwanda. Again, for the benefit of the people of Rwanda. Kuba urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rusanzwe ari rwo rushyiraho ibijyanye n'amabwiriza agenga imitangire ya serivisi, kandi rukaba rwaranahawe inshingano zo gukurikirana iyubahirizwa ryayo haba mu nzego za leta, imiryango itari iya leta ndetse n'inzego z'abikorera, ubuyobozi bwarwo busanga ibi bizafasha mu gukorana neza n'iyi miryango mu bijyanye no kuyiha serivisi inoze. RGB nibyo dusabwa, ni nabyo dushinzwe, ni ugutanga serivisi nziza. Nk'uko nari nabigarutseho kare, kuba twakira inshingano zakorwaga n'urwego rukora neza, natwe ni ikidusaba gukomeza gushyiramo izo mbaraga. Ariko nanone ntimubibeho ko RGB n'ubundi risanzwe ari urwego rushinzwe gushyiraho standards z'imikorere myiza mu mitangire ya serivisi. Ubwo rero ntabwo twakwishyiriraho zicishirije cyangwa se ngo twaba duha serivisi twari tubakorera nabi. Tukaba tuzakomeza kugira ngo uku kuntu byakoraga neza, nicyo twanabemereye, ukuntu bakoranaga neza na immigration, ukuntu système zakoraga neza, n'ubundi bizakomereza aho. Nta twese turi u Rwanda, u Rwanda ni igihugu kimwe. Ntabwo iyi miryango yimutse mu gihugu, ni igihugu kimwe, ni leta imwe dukorera. Turifuza ko izo mbaraga naho ziri, bibaye ngombwa twazisangayo tukazizana, ariko tugakora neza kuko twese turi igihugu kimwe. Inshuti mwari mudukurikiye ikiganiro Imiyoborere ibereye abaturage cya none, nta tugisubikiye, tubashimira kuba mudahwema kubana natwe. Iki kiganiro Imiyoborere ibereye abaturage mugitegurirwa n'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere RGB, naho njye wakibagezagaho ndi Temistokle Mutijima. Reka tuzasubire ubutaha. Urashima imiyoborere myiza. Imiyoborere ibereye abaturage ni ishingiro ry'iterambere rirambye. Ubuyobozi buha abaturage ijambo, bakagira uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo no mu bibakorerwa. Twimakaze imiyoborere myiza. Kurikira ikiganiro Imiyoborere ibereye abaturage, uruhare rwawe mu miyoborere y'igihugu cyawe. Imiyoborere ibereye abaturage ni ikiganiro mutegurirwa n'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere, RGB.